Uzantere kwicuza. Yeah, uyu ni Jane JP Production, Pop Street Studio. Yeah, what up? Yeah, let's go. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Burya umutima w'umuntu niwo umuhindura, mu maso ye hagacya cyangwa hakijima. Hari uwicecekera kuko adafite icyo kuvuga, hakaba n'uwicecekera ateze umwanya ukwiye. Maze igihe mfite icyo nshaka kukubwira, ariko umutima wanjye ukanga. Ndi mu rukundo, ntuzantere kwicuza impamvu yatumye gukunda. Ntuzantere kwicuza impamvu yatumye tumenyana. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Imana yavuze ko umuntu uzasaba azahabwa. Mu rukundo biba byiza iyo ukunze ugukunda, mukimariranamo, mukarushinga, mukanabana. Ibintu byose bigenda ari bibiri bibiri, kimwe giteganye n'ikindi, ntacyo yaremye kituzuye. Ndi mu rukundo, oh, ndi mu bibazo by'urusobe. Ntuzantere kwicuza impamvu yatumye gukunda. Ntuzantere kwicuza impamvu yatumye tumenyana. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Nkundira ngukunda urukundo rumwe rwuzuye, rumwe rusa umwe rubonerana rutanduye, kuko ndamutse numvise oya yawe nasara, nkarwara cyane nkagera naho ntamagara. Ndagukunda cyane kurusha uko wowe ubyumva. Nabuze aho mpera, nabuze uko mbivuga mu ndirimbo. Ndagutumye, genda undebere inshuti, ugende uyibwire ibyo mfite byose ku mutima, uyibwire ko nyikunda kandi nayo insubize, uyibaze ko nyikunda kandi nayo ibimbwire. Umwanya ukwiye nategereje ndabona ugeze. Ntuzantere kwicuza impamvu yatumye gukunda. Ntuzantere kwicuza impamvu yatumye tumenyana. Garukira, ndacyagukunda. Garukira, ngwino tubane. Garukira, ndacyagukunda. Garukira.